birakwiriye ko dutunga amavuta y'Imana. Uriya iyo umuntu yashonje amaze iminsi atarya, abona yuko bari busangire, bari buze kujya gute ku muco. Udafite kwizera nta kizakoreka. Zamura kwizera kwawe. Haleluya! Ni umwaka w'umugisha, ni umwaka wo kubohora, ni umwaka wo gusubizwa ibyo Satani yanyaze abantu b'Imana. Ni umwaka w'iki? W'imbabazi. Ari uko Satani aguteza inyatsi, ikaza ari inyatsi, ugakora n'abandi bo bakunguka, ukajya gute ugahomba. Ibyo bintu byananiranye, ibyo bintu byanze gukunda, byizerere Yesu wacu arahari, aracyakora, aracyari ku ngoma, aracyasubiza, aracyatabara, aracyarengera. Reka dusome ijambo ry'Imana, Yesaya 31 kuva ku murongo waho wa mbere kugeza ku murongo wa kabiri. Titiravuga ngo umwaka Uwiteka azagiramo imbabazi. Umwuka w'Umwami Imana ari kuri nge, kuko Uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza. Yantumye kuvura abafite imvune mu mutima, no kumenyesha imbohe ko zibohowe, no gukingurira abari mu nzu y'imbohe. Kabiri, kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka, n'umunsi Imana yacu izahoreraho inzigo, no guhoza abarira bose. Nimwakire ijambo ry'Imana. Nimwakire ijambo ry'Imana. Amazina yanjye nitwa Myasiro Jean Bosco, ni umushumba w'Itorero Believers. Rero nishimiye kwakira abantu bose bari hano muri iyi sare. Imana ibahe umugisha, by'umwihariko abashyitsi badusuye. Imana ishimwe. Ngiye ndumva ubwiza bw'Imana, ndabona imbabazi z'Imana ziri hano mu rusengero. Buri abantu bose ntibafite kwizera kumwe. Ubu hano hari abaje kwirebera, baje kureba uko bigenda, hari abantu b'ingeri nyinshi, kuko ntibafite kwizera kumwe. Ariko hari undi uvuga ngo Mana, ubwo ugendera abandi nanjye ntugire gute, ntushi. Akaza afite iyo ntego. Yesu nashimwe cyane. Akavuga ngo ubwo usura abandi, nimba hari abantu batatu uri buze kugira neza, ndaza kuba muri abo batatu. Nimba ari umwe, ndaza kuba uwo nguwo. Uwo muntu Imana imugire ki neza. Umwe aravuga ati ariko Yesu ni ibiki? Nubwo twagira idenari yo 100, ntabwo dushobora kugabura abantu ngo barye bagire gute. Ariko Yesu we icyo yamaze gukora, yamaze kugira uti kubagirira iki? Imbabazi. Ariko umwe ufite kwizera, nimba hari ikintu gikomeye, bazagusengera, bazaguhanurira, bazakubwira ibintu byinshi. Udafite kwizera nta kizakoreka. Zamura kwizera kwawe. Haleluya! Aha turi imbere y'Imana. Aha niho abantu bajya bagera ntibahapfire. Aha niho abantu bajya bagera abagwanga barabahakaniye ko batazakira, bakacira. Aha ni ahantu ubuzima buhindukirira. Aha ni ahantu Imana igukuriraho imivumo yose bagize gute, bakuvuma. Ariko bitewe n'iki? No kwizera. Imana ishimwe. Umwe aravuga ngo nubwo twagira idenari ya 200, aba bantu ntabwo barya ngo bahage. Ariko undi umwe araza aravuga ati databuja, dufite amafi 2 n'imitsima 5, reka tubikuzanire nimba hari ukundi kuntu wabigenza. Imana ikora n'umuntu ufite kwizera. Ndaguhanura muri uyu mugoroba, Imana yacu nishimwe. Ibyo bintu byananiranye, ibyo bintu byanze gukunda, byizerere Yesu wacu arahari,
aracyakora, aracyari ku ngoma, aracyasubiza, aracyatabara, aracyarengera. Imana igize imbabazi, mu byumva iki kintu, igize imbabazi ikazigira iteraniro ryose. Hari n'igihe abatari guhabwa imbabazi bahererwamo imbabazi kugira ngo nabo baronke ubuntu bw'Imana. Umuntu umwe cyangwa abantu babiri cyangwa batatu bashobora gutuma imbabazi z'Imana zimanuka hano, abantu b'Imana bakagirirwa neza. Imana yacu nishimwe, Imana yacu nishimwe. Ngo Yesu abagirira imbabazi, abona ko akwiye kubagirira imbabazi. Ngo afata imitsima arayishimira n'amafi arayashimira. Haleluya, Imana ishimwe. Ngo amaze kubishimira arababwira ngo noneho ngo nimubitaze 50 kandi ntibavundane 50, buri gipande 50. Haleluya. Byari iteraniro rinini, bya ngo ryari iteraniro rinini. Mbwira mu iteraniro ryacu ritora cyane. Nuko mubwire ngo Yesu arahari, ari hano. Nushaka ufungura cyane n'ubase kurya cyane. Nushaka ufungura cyane, buri wese ari buze kubyuka agize gute ashoboye. Yesu nta kibazo cy'icyo kurya, Yesu nta kibazo cy'agomba gukora. Hoya Yesu abari barane ngo wera muri ikiganza cye ahazi iki ibyaremwe byose. Barabitaza 50. Amaze gushimira imitsima 5 n'amafi 2, bamwe bari batari ko se biriya bintu ko batwicaza buriya turi buze kurya. Reka babwize ukuri, ubu twageze hano twese, buri umwe wese yacyura igitangaza ciwe, kuko Yesu arahari, afite ubushobozi, afite imbaraga. Abahanuzi bahanura badahanura, Yesu agize gute ari hano kugira ngo agire gute akora ibitangaza bikomeye. Uriya iyo umuntu yashonje amaze iminsi atarya, abona yuko bari busangire, bari buze kujya gute ku muco. Ari n'ukuntu kera ku bantu bari bafite abana 6, twibacu tugiye turi 6, kubera ko hari abana bacura abandi, umwe bakamuha ubwe bugari bakamwereka n'urushanga rwe cyangwa se n'inyama yiwe. Ntukore ku nyama ya mugenzi wawe, uramenye hakabuzi yayikubita n'iy'abandi. Ababyeyi bakajya gute bakabagabanya. Kwa Yesu nta kibazo cy'ibyo kurya, kwa Yesu nta kibazo. Haleluya. Uko umuntu ashobojwe uko ariko kose, tumuhereze icyubahiro. Imana ishimwe. Abantu bari benshi cyane bazi ko bitabageraho. Natwe turi hano kino gihande ntimwakigezeho. Ngo ariko ibihande byose ko babicaje 50 barariye barahaga, ngo buzuye ingangara 12 ibyasagutse. Haleluya. Bwira mwize bose ngo barariye. Hano Yesu arahanuye ngo Uwiteka yasize amavuta. Haleluya. Ngo yo kubwira imbohe ko zigize gute ziboho. Yarantumye arambya ngo ngende mbwira abantu ngo n'umwaka w'iki w'imbabazi. Buriya amavuta ni ikintu giheze. Ku muntu Uwiteka yasize amavuta ufite umugisha. Haleluya. Atari ubuto murabuzi, atari gereserine,
Haleluya. Niba mvuga amavuta, Imana ishimwe. Amavuta ni ikintu gikomeye. Amavuta kuba kugeze ariko watunze amavuta y'Uwiteka. Abantu b'Iyeriko bamenye Elisa ko afite amavuta y'Imana ishobora byose. Baramubwira ngo databuja, uyu mudugudu wacu ufite ikibazo, ntabwo ugira gute, ntabwo wera, n'amazi yaho agira gute, aricana. None nyakubahwa turabigira gute? Kubera amavuta yari afite. Haleluya. Aravuga ngo nimumpereze imperezo n'umunyu. Arangije afata amazi, avuga ngo w'amazi we, ntabwo uzongera kujya gute, kwicana. Aravuga ngo wabutaka we, nawe ugize gute, urohumanutse. Biramya ngo na bugingo n'ubu ngo aho hantu habaye hazima kubera umuntu w'Imana ugize gute, ufite amavuta y'iki, y'Imana. Birakwiriye ko dutunga amavuta y'Imana. Haleluya. Imana yacu nishimwe. Buriya amavuta akwinjiza ahandi hantu. Amavuta iyo uyafite ujya ugera ahantu ugahesha abantu umugisha, bakavuga ngo warahageze iwacu, tubona iki, umugisha w'iki, w'Imana. Niyo mpamvu Yesaya yaravuze ngo Uwiteka yasize amavuta ngo mbwira imbohe ko zigize gute, zibohowe. Dufite amavuta yo kubohora imbohe. Dufite amavuta yo gukura abantu bari mu nzu y'imbohe. Inzu y'imbohe si ukuvuga ngo ni gereza gusa. Hari abantu bagenda bafunze akamara imyaka 50 arwaye, nawe araboshe. Akamara imyaka 40 akeneye gushaka, bikaba byaranze, nawe agize gute, nawe araboshe. Akamara imyaka 40 ngahe yose akodesha, nawe agize gute, araboshe. Ari umusatana guteza inyatsi, ikaza ari inyatsi, ugakora n'abandi bo bakunguka, ukajya gute, ugahomba. Urumva utaboshe se? Yesu nashimwe cyane. Turimo dusenga ngo Uwiteka, haleluya, amanura amavuta kuko yaduhaye abohora imbohe zari zigize gute, zari ziboshe. Unyumva natere haleluya. Mana yacu nishimwe. Uzi yuko umara ubuzima bwawe bwose ujya kwa muganga imyaka yose yo kubaho kwawe kose uhora wivuza, ubwo se ntuboshye? Uhora unywa imiti, uhora unywa ibinini. Rene sopale Josike, hari umuntu kuva yakamenya abayeho ariho ari muri amateraniro arwaye umutwe, amaranye igihe umutwe kuva yakamenya ariho. Nahaguruke hano tumuhanure mu izina rya Yesu. Nahaguruke. Umuntu urwaye umutwe kuva yakaba ariho, ubuzima bwiwe yamenya arwaye umutwe, wagize amahirwe wabageze hano. Haguruka aho waba uri hose mu izina, duhanure mu izina rya Yesu Kristo. Turi muri aya mavuta, turimo turahanura kuko Uwiteka dusize amavuta yo kubwira imbohe ko zibohowe. Hereza Imana icyubahiro, hereza Imana icyubahiro. Aho uri ahariho hose turahanurira uwo mutwe, turabwira ngo mu izina ry'Uwiteka Imana yacu turawusezereye, tuguhaye ubuzima kuko Uwiteka dusize amavuta yo kubwira imbohe ko zigize gute, zibohowe. Yicarire dukomere Imana yacu amashyi menshi. Hano Yesu yaravuze ngo n'umwaka, haleluya, n'umwaka w'umugisha, n'umwaka wo kubohora, n'umwaka wo gusubizwa ibyo Satani yanyaze abantu b'Imana, n'umwaka w'iki, w'imbabazi. Umwaka w'imbabazi, umwaka wo kubohoka,
umwaka w'umugisha. Yesu nashimwe cyane. Mu kino gihande iki ngiki nimba hari umuntu ufite umuntu witwa Ana, ahaguruke. Ana vayo hano. Turi mu mwaka w'iki? Umunsi w'iki? W'imbabazi. Ana ari he? Afite ikihe kibazo? Ana yarapfuye ariko yasize ikibazo mu muryango. Ana yarapfuye ariko asiga abana be bafite ibibazo biri mu muryango. Bimeze gute? Ibibazo byo kurwanira amasambu. Noneho rero mu muryango wacu ibibazo birimo ubu naje i Kigali kubw'ibibazo by'uburwayi, banteza imyuka mibi ituruka mu miryango kubera amasambu. Ariko ubu mfite ikibazo, numva nshaka gusubirayo hamwe no kuza nkumva nasubira mu rugo rwanjye nk'uko banterejemo imyuka mibi nkaza. Ujya usara urasara? Banteje imyuka y'ibitega, banteje imyuka y'amahembe, ariko kubwo kwizera Imana no gusengerwa byaragiye, numva narakiriye gukira kw'Imana. Rero Imana yamuhaye izina ryitwa Ana. Irambwira ngo aho mu muryango kwa Ana hari abatatu gupfa, kandi barapfa bagambaniranye. Niyo mpamvu muri kurwara iryo bitega, muri kurwara ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko muri iri jambo ry'umwaka w'imbabazi, namwe uyu munsi rero Imana ibagira imbabazi, ntabwo mugipfuye. Imana hari ikintu ikoze gikomeye. Ni igikore rwose mu izina rya Yesu. Uyu munsi bikomeye cyangwa byoroshye, tugomba kujya gutwe
waba ugiye ukarira, wagenda umuhanda ukarira, irambe muri Rwanda na Mariya ntabwo uzongera kurira. Irambe muri Rwanda na Mariya. Kandi ikindi nta kazi mwagiraga, ubuzima bwari bugoye, niba bigomba kugenda, uwo mwana ntabwo yakwitwa bizera ko umwana we n'Uwiteka. Imana iguhaye icyo gukora, Imana iguhaye umugisha, Imana igucira imiryango, Imana ikoze ibitanga bikomeye ku buzima bwawe. Sokere muri perezida Aliniso alenele soke alivovalio. Fata kunda yawe. Turahamye muri mugoroba mwizera y'Uwiteka Imana yacu. Aho kubyara kw'amasezerano